Mwaramutse, nitwa Hakizimana Eugene, nkorera muri kampani y'Ubumwe Driving School. Isomo ry'uyu munsi nabateguriye ni isomo rya démarrage. Isomo rya démarrage, uburyo wakora démarrage y'imodoka cyangwa se uko wakora démarrage ya moto. Reka duhere kuri démarrage y'imodoka. Ukimara kwicara mu modoka wambara ceinture, wamara kwambara ceinture ugakandagira kuri embrayage na feri, warangiza ukatsa imodoka yawe, warangiza ugakuramo frein à main. Iyo umaze gukandagira ku muriro na feri, uzamura kuri embrayage imodoka igatitira, yamara gutitira noneho ugahita ukuraho akaguru kuri feri ukakajyana ku muriro. Iyo ugiye ku muriro wirinda gukandagira umuriro mwinshi, ukandagira akariro gakeya cyane, umera nk'ushyizeho akaguru nta mbaraga. Warangiza icyo gihe uzamura ku ka embrayage gakeya, noneho imodoka ikagenda. Iyo igiye wirinda gukandagira umuriro mwinshi kugira ngo imodoka itirukanka. Icyo gihe urebera muri pare-brise ucunze amakona yawe, uragenda ikona ry'aho ugomba guhagarara. Iyo umazemo umweru, ukimaramo umweru uhita ka embrayage wari wazamuye urongera ukakamanura uko kanganaga, imodoka igahagarara. Uba uri kureba umupolisi imbere yawe cyangwa se umuyobozi ubifitiye ububasha uri kugukoresha ikizamini, arongera akaguhamagara ukongera ukagenda, ukagenda ucunze rya kona ryawe, nabwo warimaramo umweru ukongera ugahagarara. Ibyo bintu iyo ubikoze utarenze cyangwa se ngo uyifunge utarahagera, ubwo ikizami cyawe uba ugikoze neza, perimi yawe uba uyegukanye. Reka noneho turebere hamwe kuri démarrage ya moto. Démarrage ya moto yo ni ukuvuga nta vitesse iba irimo. Moto iba iri kwaka, akaguru kamwe k'iburyo kaba kari kuri feri, warangiza murahabona nyine ko hazamuka, warangiza ukazamura amaboko yombi, bigaragara yuko nta vitesse irimo. Umupolisi yaguhamagaye ka kaguru utagakwiye kuri feri, icyo gihe uhita nyine uzamura akaguru udashibuye, ugahita ushyiramo vitesse yawe ukagenda. Baguhagarika nabwo ukongera ugahagarara, bakongera bakaguhamagara, n'ubundi uba uri gukoresha bya bindi nyine, ibyo ngibyo mvuze hepfo aho. Wakongera kuguhamagara ukongera ukazamuka. Ni gutyo bigisha démarrage ya moto nayo. Noneho reka turebere hamwe uko wakora démarrage y'imodoka n'uko wakora démarrage ya moto. Yego, polisi yamuhamagaye azamura amaboko, akaguru kakiri ku modoka agahita azamuka, akongera akagira ute, akamuhagarika ahantu hazamuka cyane, akongera akamuhamagara. We yaraturangiye, ni hatari, ntibiba byoroshye gukora muri kamera. Noneho reka dukompare kuri démarrage y'imodoka. Ni ukuvuga uyu nguyu yari agezeyo agiye gusubirayo. Reka turebere uko bakora démarrage y'imodoka. Bayikora ku modoka y'ijipi. Aha kuvuga arahagarara, ubu hano yahagaze. Akijya gutangira akicara mu modoka arabanza akambara ceinture, yamara kwambara ceinture agakandagira kuri embrayage na feri, yarangiza akazamura kuri embrayage imodoka igatitira, yamara gutitira ku buryo itasubira inyuma akajyana akaguru ke ku muriro, agafata akariro gakeya, rya jwi ry'imodoka akaryumva akumva ko rivuyemo, yarangiza akazamura ku ka embrayage gakeya. Umuriro wa wundi yafashe niwo wagumana, yazamura ku kamburiyage gake imodoka ikagenda. Icyo abagendeye ni ukumaramo iri kona, akamaramo umwe, agasigarana kano gatuku ko hejuru mubona aho. Ni neza cyane, barayifunze. Twakomeje, arongera akazamuka fresh, ameze neza cyane. Iri kona mubona naryo amaramo umweru, agasigarana agatuku, akayifunga. Aha ni neza cyane rwose. Ubu ngubu aha ngaha permis aba y'ikigali yose. Reka dukompare no kuri moto sasa turebe. Ntabwo biba byoroshye rwose. Tabara, aha ni neza cyane.